Ahantu Abanyarwanda batuye mu manegeka baherutse gusenyerwa, ndahigereye, ndabona abenshi bamaze kubona aho batura. Ni ukwishimira ko abantu bafashanya bakaba bacumbikira abandi. Icyo mbonye ni uko abahaturiye gahunda basa n'abafite icyizere ko leta ifite umugambi bumvikana. Ubwo rero twakomeza gusa cyakoza gusaba ko abayobozi baba hafi y'ababa bafite ibibazo, y'ababa bahungabanye kubera gusenyerwa, hanyuma gahoro gahoro tugakurikirana ibikorwa bya leta, ariko cyane cyane dusobanurira abaturage gahunda ziba zigiye kuba. Ndabashimiye. Ubundi nanjye ku giti cyanjye nshyigikiye ko cyane cyane amategeko yategurwa neza n'amabwiriza akajya asobanurwa, hanyuma twese tukubaka umujyi mwiza, tukubaka imiturire myiza twese, ariko twabisobanuriwe. Murakoze.